ndagusuhuje nanone kandi nkwaye ikaze ku Bicu TV kandi nizere ko umeze neza hano hose uri hatandukanye ukomeza gukurikira gahunda z'Ibicu TV mu karere ka Gatsibo. Abagabo babiri batuye muri yombi bakekwaho kwica umuturage bakamukuramo amaso. Ni abagabo babiri bo mu karere ka Gatsibo mu murenge wa Kageyo batuye muri yombi n'inzego z'umutekano bakekwaho gutega mugenzi wabo basangiraga mu kabari bakamwica bamukuyemo amaso. Ibi byabaye mu ijoro ryake kuri uyu wa mbere tariki ya kabiri Werurwe 2020. Amakuru avuga ko nyakwigendera Tuzaburiki Patrick w'imyaka 30 umurambo we wasanzwe mu muhanda werekeza iwe yishwe atewe ibyuma n'amaso bayakuyemo. Umunyamabanga nshingwabikorwa murenge wa Kageyo Musonera Emmanuel yatangarije ikinyamakuru igihe akadomo komuko hahise hatabwa muri yombi abagabo babiri basangiraga nawe kuko ngo banasanganywe amaraso ku myenda. Aho yavuze yuko ngo basanze umurambo uri ku muhanda bigaragara ko yakuyemo amaso anateragurwa ibyuma. Abakekwaho rero gukora icyo cyaha bafashwe kandi mu gufatwa niko nuko aribo basangiraga mu masaha ya mbere bakaba rero babasanga n'ibimenyetso by'amaraso yabatarukiye ku myenda uzana amasaha bakeka ko rero ubwo aribo iperereza ariko rikaba rizabigaragaza neza ababiri inyuma. Ubu uyu muyobozi yavuze ko basaba abaturage gutanga amakuru ku bibazo bitunguranye bigaragara abo batuye n'ibindi babona bishobora kuba bigakumirwa hakiri kare. Tuzaburiki asize umugore umwe n'umwana, umurambo we wajyanywe ku bitaro bya Ngarama gukorerwa isuzumwa mu gihe abakekwaho kumwica uko ari babiri bafungiye kuri sitasiyo ya Rebo ya Mugera mu gihe iperereza ryo rigikomeje. Ariko abagabo kugeza ubu nibo barimo barakekwa. Ni Bicu TV, ndagushimiye nawe kuri subscribe tubona buri munsi amakuru yagiye avugwa hirya no hino. Ibihe byiza.